Sohokera uricara so bibwiwe nani uko uryamye ni kubyuka ushoboye iki nkawe aho kwirirwa uza ngo uri umugabo kwitwa uri umugabo icyitiriro nta soni ni ukukureba igihagararo gusa umaze iki nkawe ni ukuryama umuntu yagira icyo akubwira ngo ukore ukirirwa utobatoba umuntu ngo uri umugabo umugabo nyabakizi urandeba isi iki uko kareba ni ukukubona ngo nawe uri umugabo nyabaki ugera ku gikorwa ukirirwa utobatoba umuntu uzi icyo umugabo bisobanuye ntacyo ushoboye ntacyo umaze urandeba icyo dore ukareba Koko ubu se Mana nacumuye iki? Umugore ageze aho anyirukana kubera ubuswa bwanjye. Nyirabyo bitese byagenze kumbona ntazi ukuntu bimeze. Cyane umubwire. Byagenze gute? Umugore wanjye yanyirukanye. Yakwirukanye? Mupfuye iki se kandi? Sinyibasha gutera akabari. Gutera akabari? Yo. Ihangane. Ariko byose byishwe no kutabimenya. Waba uzi iyi kapani? Ndi umunyamuryango wayo. Ishangi Company Limited Rwanda. Naho iyi njya nyumva ku maradi ikora ite? Ishangi Company Limited Rwanda ni igisubizo ku Banyarwanda, ivura indwara zose uhereye ku nzoka, hemoroyide, impyiko, imyijima, asima n'izindi ndwara zifata imyanya y'ubuhumekero no gutera akabari. None se ubu nanjye bamvura nkakosora umugore? Bakuvura ibi bibazo byose bijyanye n'ubuzima barabikemura mu Ishangi. Okay, sawa, reka nzujye kuhanyereka. Ngwino mujyane rwose. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye. Ishangi Company Limited Rwanda twigisha abantu uburyo bwo kwirinda indwara bakoresheje ibimera bitandukanye. Witinya kubonana na muganga n'ubuntu akagufasha kwirinda izi ndwara zikurikira: diyabete, igicuri, indwara z'uruhu. Dufasha abagore batagira amavangingo, abagore bafite ikibazo cyo kubyara n'abagabo batagira akanyabugabo, imihango idakama n'abatajya mu mihango. Ishangi Company Limited duherereye mu karere ka Ruhango, Ibwanga-Cumu ya Nyamagana. Ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 078 54 08 252. Ishangi Company. Waramutse mugabo wanjye. Neza chérie. Urasa neza mbega mu maso urakeye nta kibazo ufite. Neza mbega chérie urakeye. Urakoze cyane. Chérie mugabo wanjye warakoze cyane pe kuko urugo ndumva ari amahoro gusa gusa. Biziho? Ya. Nicyo umugabo aberaho. Gukosora ibitagenda neza. Okay? Nanjye niho mbonera kugushima. Ako uretse gatoya. Sawa noneho reka njye mu kazi. Nta kibazo. Muraho jyo? Muraho neza. Tishimye neza. Muraho neza. Muraho. Amakuru se? Ni meza. Muraho madamu. Kuri Imana ishimwe. Mumeze muteze? Sawa. Mumeze neza? Nta kibazo. Warusanze ngiye mu kazi ndi kuganira na madamu. Ako byarakemutse nta kibazo. Imana ishimwe. Ishangi yarabikemura. Ishangi Company Limited duherereye mu karere ka Ruhango, Ibwanga-Cumu ya Nyamagana. Ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 078 54 08 252. Ishangi Company.